Mwiriwe neza. Mu izina rya Komisiyo y'Igihugu y'Amatora, tugiye kubagezaho by'agateganyo, nk'uko biteganywa n'amategeko, ibyavuye mu matora ya Perezida wa Repubulika ndetse n'abadepite 53 batorwa mu buryo butaziguye, n'ibyiciro byihariye, ari byo abagore, urubyiruko ndetse n'abantu bafite ubumuga. Twongeye kubashimira cyane ubwitabire mu bikorwa by'amatora, aho bigaragara yuko Abanyarwanda bakomeje kugira uruhare rushimishije cyane muri ibi bikorwa by'amatora by'uyu mwaka. Tugiye kubanza kubagezaho ibyavuye mu matora ya Perezida wa Repubulika mu buryo bw'agateganyo. Ibyavuye mu matora ya Perezida wa Repubulika, ubwitabire buragera kuri 98.20%. Abakandida dufite: Nyakubahwa Kagame Paul yabonye amajwi 98.18%. Habineza Frank yabonye 0.50%. Mpayimana Philippe yabonye 0.32%. Ibyavuye mu matora by'agateganyo ku matora y'abadepite baturuka mu mitwe ya politiki n'umukandida wigenga, ubwitabire bwabaye 98.20%. Umuryango RPF Inkotanyi n'indi mitwe ya politiki bafatanyije, ariyo PDC, PPC, PSR, PSP na UDPR, babonye ijanisha rya 68.83%. PER babonye 8.66%. PSD yabonye 8.62%. DGPR Green Party yabonye 4.56%. PDI yabonye 4.61%. PS Imberakuri yabonye 4.51%. Umukandida wigenga Nsengiyumva Janvier yabonye 0.21%. Tugiye kubagezaho ibyiciro byihariye. Turahera ku cyiciro cy'abagore. Umujyi wa Kigali: Kanyange Foibe na Gihana Donata. Intara y'Amajyaruguru dufite Uwamurera Olive, Mukarusagara Eliane, Intara y'Amajyepfo, babarire, Intara y'Amajyaruguru dufite Uwamurera Olive, Mukarusagara Eliane, Ndangiza Madine, Izere Ingrid Marie Patrice. Intara y'Amajyepfo. Abatsinze barimo Tumushime Francine, Uwumuremyi Marie Claire, Uwababyeyi Jeannette, Kayitesi Sara, Mukabarisa Germaine, Tumukunde Gasatura Hope. Intara y'Iburasirazuba, abatsinze harimo Kazarwa Gertrude, Mushimiyimana Lydie, Kanyandekwe Christine, Mukamana Alphonsine, Uwingabire Solange, Mukarugwiza Judith. Intara y'Iburengerazuba, abatsinze harimo Ingabire Aline, Mukandekezi Françoise, Nyirabazayire Angelique, Muzana Alice, Sibo Bugingo Gloriose, Uwamurera Salama. Ku cyiciro cy'urubyiruko, abatsinze ni aba bakurikira: Umuhoza Vanessa Gashumba na Ikitegetse Venuste. Ku cyiciro cy'umudepite uhagarariye abafite ubumuga ni Mbabazi Olivier. Murakoze. Nagira ngo nanone mfate uyu mwanya kumenyesha Abanyarwanda yuko ibi dutangaje ku buryo bw'agateganyo nk'uko biteganywa n'amategeko, nanone nibutsa yuko bitarenze itariki 27 z'ukwezi kwa 7 2024 tuzabagezaho ibyavuye mu matora ya Perezida wa Repubulika, amatora y'abadepite mu buryo bwa burundu. Turabamenyesha kandi yuko ku mbuga nkoranyambaga zacu tubagezaho mu buryo burambuye ibyo tumaze gutangaza. Turabashimiye kandi tubifurije umunsi mwiza.